akoreba gukurikiranira ibya hano bakurikiranira ibyo mu ntara none zitasenyutse none zitasenyutse ubyingi ntago wabirebaga ariko iyi ni sima baduhaye mbi ni sima baduhaye warebaga hehe ko ariko kazushinzwe nabuze mitungo yange ngo yikontrole igenzure none niba ikintu byagenze simbi shaka none rero kankubwira doro dufaranga duke na muntu gutureye doro dufaranga duke yanabonye sebyo utu dufaranga ubayenga nayanze naya wayo yose ahubwo dore ninyongezo aka ngakuraza kukagura umusururu ari rwose ari kungire muri radiro umva bose ko simushaka no kongera kugaruka iwa karabaye nawe uje kumbwira uje kumbwiza kuri yuko utakinkunze Yeso bose kombigenze gute kuko noneho umva si nibyo ngibyo ikigeretse kuri ibyo mere wawe yarambwiye ati aremera mpibihumbi 500 ariko ngo ndi kumukobwa wawe 500 se mama yari kubikura he shanje ndabona ibintu bimaze kunchanga bose ko Sinere ikintu cyatumye ntaza no kukureba mu rugo. Naravuze ati ibaze ngeze kwa Venerande munsi yo kwa Venerande nkasanga bahantegeye. Mama wa yasizeho abantu bo kuntega. Na bya bishumba byo kwa Verena shabikaza kunkubira. Nago yabikora nago yabikora. Ase shabe bafite bafite. Ona wabara haba gore soko kasoka. Ah nawe nogakabye. Akose mu byukuri. Ibi kwetu ibintu bijyanye. Ariko nawe izi ngizi rero nizo zigezweho ibi bintu urabyambara nginyuma giye kwa data guko ikibazo cyawe wowe umenyereye intari yanyu uyu ko byenda kose ikibazo uko yenda wowe no bintu urashaje ikibazo wowe umenyereye intari yanyu izi ngizi nago zize hano mu mugi nizo ziri kugatwiko genda niri kote nzani kote ryanze se Niko. Yes, yes. Kubyenda kose rwose ntago nishimye n'ubwo. Sino ntazi ndufita aga. Inki. Imuzini kweto ngo. Nese ubwo ngo nareka izi nkweto nkajyana iki? Ariko inkweto zigezweho nkajyana iki? Ambara voshi. Shaka ko nambara ndimo mugyinga se. Ambara ndimo agereza ho. Eh. Ukungereza ambara tugenda. Sha we. Ago izi nkweto zigezweho mu mugi nawe muri no minsi uraza kuzintuma nyamara ubu. Izo ngizo? Eh. Ntagize na zambara. Kaya nusohokana n'abashuti bawe ukabona barazambaye urahita umenya uburyo ndenze sha uretse mbanze ntereke makarenge ariko izi ngizi abantu bambaye bagira ibirenge bihengamye ntago bazambara cyo ngondera ubwiyemeza igira sha ariko none yesi mimi Bimeze bite? Nese wari byari genze gute ko nakubuze. Mba warambuze ari kugira makuru na bamuze kuyamenya noneho yose. Jewe Jimmy ubu ngubu turi kumwe yaraje amazi iminsi aje nari narakubuze. Ngo bimeze bite? Mba uba mwiza rero afite umuhungu bari icuti bakundana rwose ngiye umuntu naho nanabiboneye. Wa mwiza ngo afite agahungu batukundana bari inshuti? Ibyo ngo ni bike? Cyane. Niko ye niko mimi ngibyo nibiki Oya ntabwo ibyo ngibyo ntabwo cyangwa kubyumva mu matwi yanjye sinyene no kubimenya mbabarira cyane ibyo ntabwo cyangwa kubyumva mu matwi yanjye Umva uko byagenda kose uwo yabariwe wese umuntu sinyene no kumenya umva eh ubu tuvugana none aha ngaha turaje aho ngaho none aha mukanya gatucyane Hagi byo nshaka kugiye umva ndaje mu minota 5 cyane turukugezeho. Tsabosa. Se. Umva ambara tugende giravavuba. Giravavuba ngereze. Shako numva ari. Ama kunshi kumva gatari meza. Aka ariko karagaturaye ni kagukanga abantu. Nakubona byonyine sibyo nakubona ukuntu meze. Wowe gira icyizere wumva utuje ahubwo. Umva ngereje ubona gahungu. Ukidumukije kuba mwiza wa umva ako gahungu ntikagukanga ariko nawe ari nuka umva ntukisuzuguze saka kukabona ko ntabona kazabona umuntu ugenda mu ndege ari gukangwa n'umuntu ugenda ku ngare
kare kugenda mu ndege ngo ni nkabona umuntu ugenda kwigara akaguka ndaje nkwereke ni nkabona karamba kumva kumbwire tujye nje kurambuka hungu je mfite n'umushinya mushya nena nakabona kareta kanambona none akaganya ariko sereka nkubaze mu byukuri sibyo tugiye hari uri kunyerereza kinga oya boretse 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 Jimmy urabizi uri mubyara wanje usibye nibyo ndiwe ndabizi twarakuranye sibyo uri n'inshuti yanje sibyo ndakumva mbwira vava ariko mbwira unakinze nyine niki gituma ujya kureba uri amukobwa ibyo ngibyo nibanga ryanje oya mbabari mwizo ibyo nibanga ryanje kandi gihariye ahubwo kinga vava kinga tugiye nje kurakaguka kugahunga kariho umva mbabari rumwizo kure ni igiki cyatuma ujya kureba uri amukobwa umva kinga vava kunyerereza umva kunyerereza hano mu mugi urumva hano mu mugi hari byana byinshi uko byagira umva kubwiza ukuri uko byagenda kose nta wundi mwana numwe nta wundi mukobwa nyene utari wa mwiza ariko se buretse gato nkubwire sibyo hano mu mugi giye wambwiye sibyo uno mu mugi ino mihanda yo mu mugi maze iminsi nyirukanga wambwiye nka gushakira wagira ngo ufite ikibazo mu mutwe nta buri kumva neza ibyo nkubwira giye mbwira umukobwa numwe nkeneye uretse uwa mwiza giye mbwira ngo ushakire umwana sibyo ufite amafaranga tugende nge kureba mwiza niwe nshaka wenyine hari umwe ari abana bafite amafaranga banakurusha amafaranga nibashaka ako reba body yawe sibyo nibashaka bagira amafaranga birabareba body yawe nkeneye uruhagaze wowe ni gute nkeneye kubyumva sinshaka no kubimenya nise umukunda bingana iki ninjanga nsangwe n'ibintu bibiri kukwitishamo bosco ushaka kuba cyangwa urugushaka gupfa ahese petero wowe wibanza kumbaza abadusubize ushaka kubaho cyangwa ushaka gupfa nshaka kubaho ushaka kubaho niba ushaka kubaho rero uriya mukobwa ngo ni wa mwiza mureke ngo ngwiki subize ko ndishuti yawe Bosco ntago nifuza kukubura ngo ngiyewe ngo ndeko wa mwiza ntago nifuza ngiye kubona ngo herekeje tugiye tugacukura icyobo cy'ametere ebyiri tukashyiramo tugashyigereka hitaka mane nasigarana nandi nanga Bosco bitekerezeho mbwire nasigarana nandi ni wowe dusangira soya ni wowe dusangira ibiki ni wowe tujya nara tukajya kunywa umusururu mbwire nasigarana nandi mbonye tukurengeje hitaka Petero kugeza nisa ntago ndimvisha ikintu ushaka kumbwira muri ngewe ubu ngiye nkuru ufite nuko nabuze icyo nkora gusa umutima wanje ufite ubwoba kandi ufite ubwoba bwawe ikinzanye no rwango wa mwiza kuko ibi bintu giye kubikora icyambere tekereza ko mbere yuko ubona wa mwiza yarafite ufite umukobwa ugukeneye ugukunda Deva shatari. Ukwanu zahara hibya. Kumezu mge ndamuzi, ndabyumva. Deva Margarita. Suwizi. Ikindi cyakabiri niba ukunda koko uwa mwiza. Baha mahoro. Hari ahantu bari babasohoye. Waba maririki. None se ngiye kugeza n'isaha Petero reka ngiye twumvikane. Uri inshuti yanjye. Ariko mu byukuri uburyo uri muzumbwira n'icyo ushaka kumbwira kamwe ntago ndi kumva wowe Petero ngira inama ngo ni ndongoro wa mwiza urabizi duhura umbwira ati naratinza ahubwo batazana mu ntwara none ni wowe arepara muri kurigishe none ni wowe ujuje konsenya ahubwo ngo ni mureke ngo ni mureke nyine tekereza ibyo byose kuba none urangangarutse nje nivuguruje mvuga ni nakwaje ngo ushaka kubaho cyangwa ushaka icyambere haguma ubuzima wangu hahinda ubuzima Uwa mwiza mure kukunda bagukunda. Ariko nupfa tuzarira kandi uzanibagirana. Nuba mwiza azarongorwa n'abandi. Wapfuye. Kuko ubikiri gushakishwa n'umutwe wawe. Reka nkubwire Pete. Abo bantu bashakisha umutwe wanjye. Kugira ngo uveho wavaho nabo bavuyeho. Ndabizi neza ko mama uwa mwiza adashaka ko ndongora umukobwa we. Sibyo mama wa mwiza ntashobora kumfatanya n'umukobwa we muri umuntu wa mwiza ngo baze bamfate ngo banyice icyo banze cyo sibyo none na uje wungamo umbwira ngo ni ngo ninde kwa mwiza ngo ntapfa mama wa mwiza nta kibazo afite mama wa mwiza naragukunda ankunda kaza kumena hamazi sakaza no kunuka buretse nkubwire sinyo ko bukwe
ariko nawe ureba mane yujya yujya kwa nyako bwo kutanakara byutanambaye neza ni gutatana ko hagira je bira nari nari kumurakara bara nanje kumurakara ariko nasanze yimve mu murima se ahubwo umva iki umve mu murima kandi guhinga umva iki umva iki hari zindi imbaraga ziri inyuma ye kandi nureba nabi urapa kandi reka nze nkubwire mo reka nze nkubwire bosco nabgira gahinda nzarinda apa mbuzi shuti nkawe mu buzima bwanje ako akwamwe ako mana nyagasana yamuko uri kujya hehe mbona abashitsi bagiye kugera anga kandi wamwe sinzi ibintu uri kunshaka bose ko ariko ni igiki cyahangaha bose ko gate ko ndamukunda kandi umva mukumbuye si duherukanye ndakubwiye ngo vaye ukora imirimo urukunyumva neza ako mama ndashiye rwose mbabaye akuye muko uyu mukobwa sinzi ikintu ari kunshaka bose ko uri kujya kumusheba hehe ubundi Bosco kubera icyo umwanga wambwira nk'ibintu bitatu bituma anga Bosco yumbwira Bosco Bosco sinanamumva no mu bwonko bwanjye ese ubundi mama nimukunda Jimmy nimukunda Jimmy nubwo yaragiye mu mugi wamuhamagaye akagaruka kaza mukamushyingira uwera ko ngiye nabwiye ko nkunda Bosco kandi nazamureka nakubwiye ngo wakurikirana utamukurikirana Bosco simushaka sinanamushaka kugizera uwo banana nawe cyangwa ukabana nawe simbishaka ubwire mama wamushaka utamushaka nge na Bosco tugomba kubana ubundi wumva nka save woji muvuga nta wumva nka save muko wumva nka save icyo uzabana kuri ko Bosco kuzakibona nge kubana na Jimmy ndakubwiye ngo uzakibona icyo ukurikiranye kuri Bosco ugenda ugenda ujya hehe yihorere mimi we nagubise nambari bamuruga mabukwe mabukwe muraho muraho neza ye mama we muraho cyane mabukwe muraho mwana wa muraho cyane Yesu we muraho neza muraho yewe se kuri murampunga meze bite muraho nawe mabukwe mumeze mute se turaho mwana wa njya kuzanaga dute urabaye mwiza cyane ariko none se ko ndewe uri kumpunga cyane meze bite ndabona warabyibushye umeze neza se uri kumuhonga ni igisimbo Mabuko ndabona se byageze bite ntumba tereka gateba ngaho abashitsi bicarire bamwiza se birangiye unyanze se ni mwicare ni mwicare ni mwicare rwose bazani ne bicare Mabuko iminsi myinshi yewe ni myinshi rwose mwana wa nawe waragiye urahera hehe ariko hanze ubwo haba hameze utahana umugenda mugahera hanyuma rero genda ashinje kuri boutique gato ndetangaruka banzu ganiriza abashyitsi ni iminota 2 gato mube mwihanganye eh witubanguka nako ati ndakapese yabaye mwiza cyane umubona mama wa mwiza rwose ni wa mwiza eh urakubona ko ndi kumusiga umva rwose sinzi uri kumusiga umva umwana nshaka kushingira umuntu wo hanze ukumva se namufata nabi ni mwiza cyane ubwo nuka nawe yiyita ubundi izina ryo muntu ko ni wa mwiza rwose urabona kamise umubona se na umva aracyaye rwose simva umuntu ko umwana wanjye ariko mba nanjye mbona cyero uya ni mwiza rwose izina ryo muntu rwose ariko warabimbwiye kusaza nanjye nkoresha uko nshoboye kose uko byagenda kose wa mwiza ngo bakumurongora oya nibyo uko byagenda kose oya nibyo nanjye ndabishyigikije cyane rwose none se tuve muri iyo ngiyo se muraho eh turaho tumize neza nawe uri kubibona umva nawe ndabona warakeye uko warumeze ukiri no ntabwo ari kumeze oya nta mpamvu kunyonga umeze kwa kundi kandi nyine hari indi ndera n'ukuri imana ishimwe nonge ko byose no kubera imana yego kwa bantu ntubaze uyu ni isheri wa mwiza eh uyu ni umuherekeje rero ni umubyara we ntumva ko ari umubyara we ariko ni abantu beza uko nari cyo babaye se ntashye ngomba kurongora mwiza ko byagenda kose.